Je numva ibintu byinshi kuko yeah. Imana yankoreye ibintu byinshi sinabona uko nabirondora ariko muri kimwe nzi cyari kindemereye umutima nuko twe tutarabyara twabuze urubyaro imyaka irindwi ni ibintu byari bigoye ariko Imana yaradutabaye ubu ndi mama w'umukobwa nkaba mfite n'impanga z'abahungu nicyo kintu cya mbere numva Imana yankoreye gitangaje mu buzima bwanjye wow Imana ihabwa icyubahiro mwamaze imyaka irindwi mwarabuze urubyaro Imana igiye kuguha iguha umukobwa mwiza ita none guha n'impanga ubu ni wowe ziko Imana igukereje bigenda gute Uhoraho ni inyangamugayo ntabwo azaguterana. Iza weekend y'umugisha aho uherereye hose neza Imana ikomeze kuba ku buzima bwawe. Twinjiye mu gice cya kabiri iki kiganiro horira umutwarebaga indirimbo eshanu ziyoboye izindi mu ndirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Ku mwanya wa gatanu twe tubafite indirimbo yitwa Nimukomere n'indirimbo ya Kadogo cyangwa Eric mwamumenye muri Healing Worship Team. Ubu ngubu yaje guhinduka Healing Worship Ministry. Ku mwanya wa kane twe tubafite James na Daniela mu ndirimbo baherutse gushyira hanze nshya indirimbo yitwa Rutuma ndirimba. Ku mwanya wa gatatu twari tuhafite Masi Chinwo mwamenye mu ndirimbo yitwa Excess Love avuga ngo God you love me too much ari kumwe na Ada nimwe mu ndirimbo zikunzwe indirimbo yitwa Yesa cyangwa arimo avuga ngo karame nyakubahwa. Ku mwanya wa kabiri twari tuhafite indirimbo yitwa Kubera Imana ni indirimbo yahuriwemo na bamwe mu baramyi Imana yahagurukije barimo batanga icyizere Peace Ozi Ella Stella Richard King Hirwa Bidandi ndetse na Yves. Ku mwanya wa mbere twari tuhafite indirimbo ya Chandramo ikaba ari indirimbo yitwa Omema. Muri studio twagiriwe umugisha wo kuba turi kumwe rero nimwe mu makorari muri ino minsi Imana yahagurukije iri gukoresha by'ubutwari bafite indirimbo nziza cyane muraza kuza kuyumva. Iyi korari yitwa Ebeneza cyangwa Ebeneza kwayo bakaba bakorera umurimo w'Imana muri ADPR Igikondo hariya Karugira munyemerere tubakire Ebeneza muraho neza muzamure mikro mumeze neza murasa neza cyane yego duhere kururiya twibwira amazina yanjye nitwa Ruvusha Migisha Frank Imana iduhe umugisha Imana iduha umugisha nanjye nitwa Byukusenga Ariete Imana iduha umugisha nanjye nitwa Twahirwa Leontine Imana iduha umugisha nanjye nitwa Kizimana Jasper wow Imana iduhane umugisha ubwo dusuhuje na President David abarimo bakurikirana ariko ibintu bigenda neza nagiye mu rusengero nsanga ubundi abantu bari bakora igikorwa bagomba kuba ari umuntu urimo w'inginga ari hariya mu iguni umwinginzi bakora ari President David Imana imuhe umugisha hari n'umucuranzi rero abacuranzi nabo bagomba gutahana umugisha umucuranzi baze kumudushyiriraho kuri kamera umucuranzi yitwa nde yitwa Eme Eme umucuranzi Eme nawe rero Imana imuhe umugisha nawe numvise aracuranga neza ubwo ayo mavuta no mucya tumusabiye aharanire satani nta munyage yakomeza acurange neza yego ukaba rero uri na dirija yego korari Ebeneza ni biki umuntu yayimenyaho korari Ebeneza cya mbere nuko turabakozi b'Imana mu buryo bw'indirimbo yego hari imirimo myinshi nyine mu murimo w'Imana ariko twebwe umurimo dukora ni uburyo bw'indirimbo nubwo n'ibindi tubikora yego ikindi kandi Ebeneza ni kwaya nyine nk'uko bivuze ikindi kaba na family hari uburyo dushobora kugira ngo ni ukuririmba gusa ariko tubana nk'umuryango nka family wow yego Imana ibahe umugisha mukamukorera kuri ADPR Karugira
ikindi mukaba mukorera muri imwe mu ma studio wakomeye imana imikoresha iby'ubutwari mu makorari studio yitwa Bless World Music nyirango indirimbo nyinshi muzibona ziri akarogo k'ubururu ntago ndagasobanukirwa neza ariko nzahamagara manager David gusa ni studio ubu ngubu igezweho iri mikorera makorari ushaka niba uri korari ushaka gukoresha video nutayijyana muri Bless World uzamenye ko video yawe izaza idasa neza zira video zose urimo ubona z'amakorari ziri gusohoka zisa neza cyane ziba zakorewe muri Bless World Music ubwo nabo tuzabakira tuganire reka rero tujye twinjira mu kuramya no guhimbaza Imana mu ndirimbo umwanya n'uwanyu Hallelujah Imbabazi se
Tuzako eruiteka waduhamas tunyote Yeni nzu yanje tuzakorera uiteka waduhamas tunyote Zafata urugendo rurerure Tuzurira imisozi iteganye icaniro Tujye gutamba ibitambo by'ishimwe Urwibutso ko yadutahuye Tuzafata urugendo rurerure Tuzurira Tuzurira imisozi iteganye igicaniro Tujye gutamba ibitambo by'ishimwe Urwibutso Tuzakore uiteka waduhaya mazi tunyotewe Turimbane gutyo Yeni nzu yanjye Yeni nzu yanjye tuzakore uiteka waduhaya mazi tunyotewe Yeni nzu yanjye Yeni nzu yanjye tuzakorera uwiteka waduhaye amazi tunyotewe Yeni nzu yanjye Yeni nzu yanjye tuzakorera uwiteka Haleluya waduhaye amazi
amazi tunyoye jewe nitu yanje nitu yanje tuzakorera uwiteka haleluya waduhaye amazi tunyoye cyane Ebeneza kwaya nge n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka waduhaye amazi tunyotewe nawe hari igihe warunyotewe arangije aguha amazi hari igihe warurushye uremerewe arangije aragutabara hari igihe wabonaga ubukene bwakwisha gufukurira akariba uzamukorere ibihe byose Ebeneza kwaya murakoze cyane natangiye kujya mu mwuka yego mufite indirimbo nziza cyane ndi gukunda yitwa Gideon yego abantu bayibona gute kuko niyo tujye guta turirimba Gideon abantu bayisanga kuri channel ya Ebenezer Choir ADEPR Karugira yego ino ndirimbo Gideon yavuye he inspiration yayo ari ukuntu ijambo ry'Imana umuntu arisoma uko nge narisomye cyangwa se we warisomye ugasanga ibyo dukuyemo nti si ibintu bihuye ariko ugasanga ni message Imana nyine ihereza abantu mu buryo butandukanye yego wenda ino inspiration ya Gideon ni ijambo ry'Imana ritubwira ko nyine Gideon ngo yararima se kuringano ngo noneho witeka ngo aramubwira ngo ni wowe ngo uzakiza ngo abisiraheli ngo igitoto cy'abamediyani no kuvuga ngo Gideon nyine bari bamaze iminsi ngo bafite igitoto cy'abamediyani baza bakabangiriza imyaka nta muntu keza nta muntu kigira amahoro noneho ngo Imana ngibona Gideon sinzi niba yari umusirikare ariko ndatekereza umuntu wari urimo arase kuringano sinzi niba yari umusirikare ariko Imana kuyako itareba nk'abantu irareba iravuga ngo Gideon ni wowe ngo uzakiza abisiraheli igitoto cy'abamediyani Gideon nawe ntekereza ko yibajije ngo ngewe se kubera iki ngewe noneho araho dusoza tuvuga ngo komeza ugende imbere ni heza ngo uhoraho ni inyangamugayo ngo ntago azagutererana ngo komeza ugende imbere ni heza uhoraho ni inyangamugayo ntago azagutererana reka manze mbwira abantu badukurikiye komeza ugende Uwiteka ni inyangamugayo uhoraho ni inyangamugayo ntago azagutererana uyu munsi bwari bwo butumwa bw'uyu mugoroba iyo wumvise ayo magambo ngo komeza ugende uhoraho ni inyangamugayo agira uwe uburemere cyangwa wumva iki muri wowe nge numva ibintu byinshi kuko Imana yankoreye ibintu byinshi sinabona uko nabirondora ariko muri kimwe nzi cyari kindemereye umutima nuko twe tutarabyara twabuze urubyaro imyaka irindwi ni ibintu byari bigoye ariko Imana yaradutabaye ubu ndi mama umukobwa nkaba mfite n'impanga z'abahungu nicyo kintu cya mbere numva Imana yankoreye gitangaje mu buzima bwanjye wawe Imana ihabwa icyubahiro mwamaze imyaka irindwi mwarabuze urubyaro Imana igiye kuguha iguha umukobwa mwiza ihita none guha n'impanga ubu ni wowe zi ko Imana igukereje bigenda gute urakoze cyane urumva ko ari Imana ikora imirimo n'ibitangaza kandi Imana ni inyangamugayo ntuzigere uyivaho ni karibu umuturindiro ndirimbo yitwa Gideon tunagana ku musozo ikintu tutari twavuzeho kuri iyo ndirimbo Gideon ubwo urumva ko Imana imaze kumuhamagara yaramubwiye ngo urugamba rw'Abisiraheli rwo gukiza Abisiraheli ni njye uzarurwana kandi yabwiye Gideon ngo ibi bindi nimuri ngo nibyo ngo nzabakirisha ubwo ngo urumva Gideon we yibajije kubera icyari njyewe kandi ntari n'umusirikare ariko Imana iravuga ngo ni njye uzirwanira ibi bindi nimuri nibyo bizabakiza ni ukuvuga ngo komeza ugende nibwo butumwa twahereza abantu Uwiteka byibereyemo komeza ugende Uwiteka byibereyemo kandi agiye kukurwanira agiye gukura igitutsi cyari kikuriho cyari kiri no kubawe Uwiteka agiye kukurwanirira ngaho komeza ugende umwanya hano wanyu amen hallelujah
ya kwayo wasi ariko imana yo mwijurira mukunda Gideoni yari mutoya kwayo wasi ariko imana yo mwijurira mukunda imutoraniriza kuzakiza Abisirayeli amaboko y'Abamidiyani Gideoni we komera Imana muri kumwe ibarusha imbaraga no gukomera Gideoni we Gideoni we komera Imana muri kumwe ibarusha imbaraga no gukomera Gideoni we Gideoni we komera Imana muri kumwe ibarusha imbaraga no gukomera Gideoni we Gideoni we komera Imana muri kumwe ibarusha imbaraga no gukomera amaboko y'Imana amaboko y'Imana arakomeye cyane egera imbere ho gatoya wumve ijambo ivugana nawe ubushobozi bwayo ntibujya bushira haleluya icyizere kandi n'ukuri izabikora amaboko y'Imana arakomeye cyane egera imbere ho gatoya ubushobozi bwayo ntibujya bushira igirira icyizere kandi n'ukuri izabikora komeza ugende imbere ni heza uhoraho ni inyangamugayo ntabwo azagutererana komeza ugende imbere ni heza uhoraho ni inyangamugayo ntabwo yagutererana komeza ugende imbere ni heza uhoraho ni inyangamugayo ntabwo azagute komeza ugende komeza ugende imbere ni heza uhoraho ni inyangamugayo ntabwo azagutererana komeza ugende komeza ugende imbere ni heza uhoraho haleluya komeza ugende komeza ugende imbere ni heza uhoraho komeza ugende imbere ni heza uhoraho ubwoba senguruka wizeye ugarimana yabivuze no kubikoriza bikora wikira ubwoba senguruka wizeye ugarimana yabivuze no kubikora wikira ubwoba senguruka wizeye ugarimana yabivuze no kubikora wikira ubwoba senguruka haleluya ugarimana yabivuze komeza ugende imbere ni heza uhoraho komeza ugende imbere ni heza uhoraho ntabwo azagutererana haleluya amen wow imbere ni heza komeza ugende witeka n'inyangamugayo ntabwo azaguterana tujye guhita tureba iyi ndirimbo tugana ku musozo rero ni ubuhe butumwa mwaha abantu badukurikiye urabahawe ubutumwa maze mushiki wacu ababwire ukuntu bakurikirana izindi ndirimbo zanyu reka duhere kuri mushiki wacu ababwire YouTube channel yanyu yitwa ngo iki n'izindi mbuga nkoranyambaga Ebenezer Choir yego ya Karugira yego na Instagram nuko
kuri na TikTok nabonye mwarayigiye ho nuko nguko Imana irabahagurukije cyane rwose kuri social media platform zose bariho bitwaye Ebeneza Choir ADEPR Karugira yego ubutumwa mwahabantu twabanye no bohe ubutumwa ni bumwe nikomeza ugende imbere ni heza Yesu aradukunda ikindi numva navuga nuko abantu nyine badukunde abantu badukunde tubafite ibikorwa byinshi byiza tubafite izindi ndirimbo nyinshi nziza YouTube channel niyo ngiyo dukomeze duhurireho n'abakunzi bacu kandi nabandi bari kutubona nyine nabo badukunde eko urakoze cyane Bruno nakunze kare akantu ngo komeze ugende uiteka ni nyangamugayo ongera ugakore amasegonda make Amasegonda 20 yonyine muririmbire karakana agenda komeza ugende imbere ni heza uhoraho ni nyangamugayo ntabwo azaguterana komeza ugende imbere ni heza uhoraho ni nyangamugayo ntabwo azakomeza ugende imbere uhoraho komeza ugende imbere uhoraho Ebenezer bakora umurimo w'Imana kuri ADEPR Karugira ubwo jya kuri YouTube channel wandikemo Ebenezer Choir nk'uko ubona byanditse aho ngaho wongere wa ADEPR Karugira nsabire umugisha abamfashe ku buhanga bw'ibyuma DJ Mudani ndetse na Gigi na Boy Chopper n'abandi bose nshimire n'abatumirwa bose batambutse aha ngaha nari Christian abayisenga mukomeze kunogerwa na gahunda za Isibo TV tuzasubire ubutaha Shalom